masaha mu gitondo ahagana saa moya za mu gitondo nibwo mu karere ka Ruhango murenge wa Ruhango mu kagari ka Monini mu mudugudu wa Kibingo bumvikanye inkuru y'incamugongo ku mugabo witwa ndi ku mugenzi Gabrieli wimanitse mu giti maze akiyahura. Uyu Gabrieli wari usanzwe utuye mu mudugudu wa Kibingo nta mugore yari afite, gusa yabanaga n'umwana ufite imyaka 9 kuko ngo bari batunzwe no gukora imbabura maze bakazigurisha. Bamwe mu baturage baturanye n'uyu Gabrieli bagarana na BTN TV babwiye BTN TV ko nta makimbirane bari bamuzeho muri uyu mudugudu ngari kuko bamubonaga bamubonaga ari umugabo ukunze guceceka cyane. Ababaje ntabwo twari tuzi ko yapfa gukora ibintu nka biriya, kandi twabonaga yinjiza ku buryo wabonaga ko uwo muntu nta gitekerezo yagira cyo kwiyahura kuko imibereho yabonaga nta kibazo twari dufitanye nawe. Yakoraga akazi ke kuganira nawe twabonaga hari n'ikibazo kirimo, uretse ko nta bintu byinshi yapfa kuvuga. Tubabaje kubona yiyahura ku byo tutazi nako kana ke Asize niba gasize niba nakwakije ntitubiza, ariko nako katubabaje tamo yazi mugoroba twa twibereye hano twigikirwa rwose hano twiganirira nawe n'umwana yarahari mutwa natugenzi twe barimo bikinira. Umva rero umuntu w'umugabo twa kumwegera ngo tumucokoze tumenye gahunda ze, ariko ubyo bahora kubona afite ikintu cy'akababaro utamenye gahunda ze. Abaturage basaba ko hakorwa iperereza bakamenya nimba yiyahuye cyangwa se yishwe. Bavuga ko kandi ngo nimba yiyahuye ngo bigayitse cyane kuko ngo ibibazo byose wagira umwanzuro atari uwo kwiyahura. Ndabira n'ababaje icyatubabaje cyane nta kana yabanaga nako k'imyaka 6 niko yateye agahinda cyane, ni nako kababaje k'uyu munsi wa none. Umwanzuro nk'uwo ngo ntago ari wo abantu barahanga bafata, ahubwo bafata umwanzuro wo guhiga ubundi buzima. Niba we ufite umugore umugore akakunanira we mugabo washakisha ubundi buzima, gusa mufitanye abana wajya umenya abana umurage wo mu miryango y'iwabo ngo ibyo ndikurikirana ikurikirana. Niba nawe ari uwo murage wamukurikiranye naho ibyo bibazo nta muntu utagira ibibazo byatuma umuntu yiyahura. Birashoboka kubera ko hari igihe umuntu agira sitiresi nyinshi yatuma umutwe ugasanga afashe umwanzuro ukakaye akiyahura kugira ngo ave mu nzira yabo atavugana rumwe neza nawe. Ni ibintu bibabaje cyane, ntabwo bikwiriye kuba byabaho. Niba umuntu umugiranye amakimbirane agomba gufata inzira akagenda nawe ugasigara ukwawe, ariko mugatandukana amahoro, gupfa ntabwo ari umwanzuro. Iperereza ryo birumvikana munyamakuru naryo dukurikije ibimenyetso twabonye, wenda nubwo tuvuga ngo yiyahuye, iperereza burya ku muntu wapfuye ryo riba ngombwa kugira ngo umuntu arusheho kumenya amakuru yimbitse. Urupfu rw'umuntu ruba ruhenze cyane. Mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru, BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco ku murongo wa telefone atubwira byinshi kuri iyi nkuru. Yego, twayamenye mu gitondo saa moya ubwo mutwara simu yarahageze babona umurambo umanitse bigaragara ko ashobora kuba yiyahuye. Yego, twawumenye yitwa Mugenzi Gabrieli, afite imyaka 36. Hanyuma tuzi aho yari acumbitse, ariko aho akomoka ntabwo tuhazi. Yari amaze amezi agera kuri 3 aho yari acumbitse. Mba umugore ntabwo tubizi, ariko yari afite umwana uri mu kigero cy'imyaka 8. Nta ibyo kuba yari afite umugore bye ntabwo tubizi, kubera ko nta yindi myirondoro yindi tuzi. Uriya mwana turamufasha nk'ubuyobozi, hanyuma igihe tutarabona umuryango araba ari ku muturage runaka ubuyobozi buza guhitamo ushobora kumufasha. Umwanzuro wo kwiyahura ni umwanzuro mu by'ukuri ugayitse. Iki gihugu ni igihugu cyiza, umuntu adakwiye gutekereza kwiyahuriramo, kuko ibyo ari byose hari ubuzima bw'imibereho y'abaturage, ariko ntabwo kuba ubonye ubuzima butameze neza ari umwanzuro ukwiye guhita ufata wo kwiyahura. Numva rero najya inama y'uko umuturage akwiye kuba atekereza mu buryo busobanutse kurenza ko yatekereza mu buryo bumujyana kwiyahura. Nyakwigendera ndi ku mugenzi Gabrieli asize umwana w'imyaka 9, gusa uyu mwana ntagaze inkomoko ya se kuko ngo na nyina nawe mutaye afite imyaka 2. Hirya no hino mu gihugu hari abaturage bakunze kumvikana biyahuye rimwe na rimwe babitewe n'ibibazo bitandukanye, ariko cyane cyane biba bishingiye ku makimbirane. Mu mudugudu wa Kibingo hafi yo kwa Yezu Nyirimpuhwe ndi mu ishyamba ryaberemo amahano, aho umugabo yimanitse mu kagozi maze akiyahura. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ndi mu karere ka Ruhango mona n'amajyepfo. Hari ku masaha y'igicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya mbere z'ukwezi kwa 6, aho uyu mubyeyi waruturutse mu murenge wa Kimisagara
mu kagari ka Kimisagara hazwi nko kukidirishya yaje gufatirwa mu bitaro by'ababyeyi ku Muhima ahetse igifurumba kimyenda ndetse n'ibipupe ngajijisha nk'uwaje gukingiza umwana nyamara ngo yarafite gahunda yo gucucura abarwayi ngo gusuye umugambi we ntabwo waje kumuhira kubera yuko yaje gufatirwa mu babyeyi agasohoka yirukanka ariko abashinzwe umutekano kuri ibi bitaro bakamuta muri yombi ubwo twageraga kuri ibi bitaro bya Muhima twasanze uyu mugore ushinzwe ubujura cyangwa se ukekwaho guheka ibipupe agamije kwiba abarwayi yamaze gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha ribu mu buryo bugoranye cyane tubasha gufata amashusho ye ari mu mapingu ariko yirinda kugira icyo dutangariza umwe mu bashinzwe umutekano kuri ibi bitaro wanamufasha ubwo uyu mugore yari yafumijemo akiruka dore uko yabidutangarije ndetse n'umusaza wamufashije kumuta muri yombi njye nari mpagaze hano nk'umuntu ushinzwe umutekano nyine wa hano ngiye kubona mbona abantu bavuye hari abiruka cyane biruka ariko byatari mbona yirukankanye umuntu ndabandi we umuntu uhagarara aho ngaho ni umuntu uducitse ndebye baravuga ngo ni umujura ariko yirukankaga ariko bimwe bikaze ariko wumve nuko ngo turamufata nyine yanga no guhaguruka akajya yiryamisha nk'umuntu w'umusazi nuko mbibonye nyine ahise asubira inyuma agenda nyine bamujyana ubu ari he mbonye bamwinjizamo hano muri sanga nyine mpamagaye Stavaiza wacu n'uzo baramutwara nyine bamukisha bugufi undi wabonaga kavumbitse cyane nyine afite gahunda yo kugenda ndumiwe iyo ntahaba ahubwo nk'umuntu ushinzwe umutekano kuri apa kopi iyo ntahaba ukuntu yari abibye atwaye ibintu byinshi barabimufatanye mwatse telefoni n'igikapu nsanga yarebye ahubwo hari ibindi bamufatanye yibye abaganga hano araza akiba ni umugore yaje ati yinjiye ati ko yinjiye ntabwo nkora hano njyewe mbonye yirukanka ndavuga nti reka mufate tu nari nje hano yiyemeje kwipimisha urukingo rwa kabiri rwa covid rwa covid njyewe mpise numirwa ndavuga nti wa mugore ariko kugira ngo hatagira umuntu umusahindira n'abamukubita ndamusova murwanira iyi ntambara mugeza mu kigo ngo ribu ize yikorera ibyayo amugeze mu kigo hari wowe witwa nde mu busanzwe ukora iki rwagatari bonaventure ndi secrete officer muri apakoke uri secrete officer muri apakoke yes nuzo ngibyo umutekano wabimenyereye uyu mugore se usanze nyirizina ntabwo munsi avuze ikimuteye kwiba ikimuteye kuza kwiba mu bitaro yigeza kigusobanurira byibuze wasanzwe biba abaganga barambiye bose nkoze operation nk'umuntu w'umugabo ndayikoze abaganga bose barambiye bati ubu ntaratuzengereje ahubwo yarabamariye amashakoshi yaratwaye amatelefoni yaratwaye ubona mwaka hakorwa iki kugira ngo hirindwe ubujura nk'ubu bw'abagore gukoresha aya mayeri bagaheka ibipupe bakajya kwiba nta kandare nimba umuntu yabagira n'indi nama yenda hari simbize ariko urebye mu by'ukuri ubu ni mutoya aracyari mutoya yagombye gukora icyo afite impuzo yo gukora pe yagombye gukora kuki se bajya kwiba bakaza mu bitabo bakiba amashakoshi y'abaganga bakiba amatelefoni n'uwashyiraho abasekirite barenga abantu barenza bavuriza aha ngaha abasekirite nta kintu batakoze uyu musekirite uri aha ngaha niwe umufashije tujya tumufatira aha ngaha yari yirutse avumbitse ikibazo cy'ubujura bubera muri bino bitaro bya Muhima ntabwo aribwo bwa mbere kivuzwe mu itangazamakuru mu gihe hagaragara abashinzwe umutekano ariko baba bahagaze hanze ari nacyo abarwayi bamwe bavuga ko bakagombye gukaza ingamba mu gucunga ibyabo ngo kubera yuko nta murinzi wajya kurinda kuri buri gitanda twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'ibi bitaro ku murongo wa telefone atubwira ko arimo kwita ku barwayi ndiho ndavura twongeye kumuhamagara ntiyongera gufata telefone yemwe n'ubutumwa bugufi ntiyabudusubiza iyo aza kugira icyo atwemerera kudutangariza twari kumubaza ingamba bagiye gufata nk'ibitaro mu rwego rwo kwirinda ubujura bwa hato na hato bukomeje kugaragara muri ibi bitaro n'icyo bagiye kubikoraho kuri iki kibazo gusa ubwo bazagira icyo badutangariza ku ngamba zigiye gufatwa
tukaba tuzayibagezaho mu makuru ya chata BTN TV mu murenge wa Mwima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.